Neza, munyongera amashyi menshi nyuma n'abashimishije twumve. Twakira abakinnyi, twakira abakinnyi, muriteguye? Tubarane, tubakire. Tugiye kwakira Kigufuri, muramuzi, mumuzaburire amashyi menshi twumve. Tugiye kwakira umubyeyi mukunda muri benshi muri filime izwi nka Nyirankotsa, mumuzamure amashyi menshi Nyirankotsa. Abo bose nabazanye, ngiye kubazamurira umukinnyi. Ni bande bajya bakurikira Papa Sava? Mujya muyireba? Muzi umugabo ujyana n'Imbati ku ishuri? Muramuzi? Zamura amashyi menshi kuri Ramazani Rukubankoko. Hari undi mubyeyi, ni umupapa nubaha, yakinnye mu mafilime menshi, akina kuri tele ndetse agakina no mu mafilime mu gihe barimo kumufilima. Zamura amashyi menshi kuri Papa Safi. Aha ntabwo baza ari bonyine, bari kumwe n'undi mubyeyi, bamwita nde? Bamwita Mahoro. Zamura amashyi menshi kuri Mahoro. Noneho ndagira ngo tuzamure amashyi menshi aho bari, tuzamure akaruru kenshi, twakire intare y'ingore. Aha noneho mwiteguye umukino? Mwiteguye umukino? Tubarane, tugiye kubara guhera kuri gatanu tumanura hasi, duhite tubakira. Tayari? Kim ready? Aha twagiye, abakinnyi ndizera ko bari tayari. Twagiye hasi, muriteguye kubakira? Twagiye: gatanu, kane, gatatu, kabiri, rimwe, twakire intare y'ingore. Sha, uvuga ko bagira ngo iki? Sha, famille yari ya kera, ingegera ngo turavukana koko? Eh? Ahasigaye uriya. Hasoni iguze amafaranga nirangiza imfashanyo kandi izi ngo turavukana. Ayigamana, reba inzu yanjye igiye gutezwa cyamunara ku izina ry'Imana, kandi mvuga ngo ufite inshuti, ufite abavandimwe. Undi se iki kigore cyagiye hehe? Uko byagenda kose, maze kubona yuko umugabo yigira yakwibura akaba yanashibura iruno, agafunga amakofi, agapfa. Hello? Hello? Yego, Niba nta ariko. kibazo gihari, mubikira umwanya, njyewe nzafatamo imyanya ibiri. Nzafatamo imyanya ibiri, nta kibazo, njyewe ndakwiye. Uko byagenda Mfitemo kose. imyanya ibiri, nta kibazo gihari. Uraho neza? Kuri amakuru yawe. Mugabo nkunda, waje mbese, waje ryari? Urakagaburirwa imbeba nkunda nari, ariko reka nkubaze, tujya tuvugisha ukuri. Nk'ubu ngubu wari uri he? Nari ndi he? Nari ndimo ndacuruza mu isoko. Ucuruza mu isoko? Ucuruza iki? Wacururije ntabwo igihe kiturangiranye kandi ntacyo urinjiza muri uru rugo. Ariko Ucuruza buri iki? munsi kuki uhora usuzugura? Mugabo nkunda, niki naba narakoze mu ishuri? Abana n'igihe wishyura ishuri, icya kabiri n'igihe ubambika, n'igihe ubahereza ibintu byose, hanyuma uri kubwira ngo nta kamaro umaze gute? Mbese uravuze ngo ubu ngiye muri uru rugo nta bugabo mfite, ntacyo maze? Bakimara kukugabanya ku kazi wagira ngo simbizi. None se nigikora? Nanakubwiye ngo nibura wajya ugashaka nakubuyede, urananira. N'igihe utunze urugo. Yewe muzungu, ujya gukora akazi k'ubuyede ku izina ry'Imana? Ariko tekereza, none se ko tekereza ko iyo uri mu rugo nanjye ndimo ndagenda, ndimo ndacuruza, ikindi inzu baratwishyuza amafaranga, akaba n'igihe ugira ngo ugira ikintu nayikoraho, abana, abashyitsi, ibintu byose n'igihe ubikora, hanyuma urumva ko nzabera gute? Ariko Yewe. Madamu, igira hino nkubaze. Ndimo ndaza. Ngikora hari ikintu waburaga? Nta kintu naburaga, ariko kuri iki gihe mpa agaciro, kuko niba ari byo uri gukora nanjye mpa agaciro. Imyaka 20 yose ntiwaryaga saa sita na nimugoroba na mu gitondo, ugafata icyayi, ukanywa imireti, ukarya nta kibazo? Ubwo rero nanjye imyaka isigaye yo kubaho ntunga. Yes. Muri iyo myaka ariko uburinganire ni iki se? Gufatanya se ni iki? Eh? Bamubwire. Okay, njyewe ndabyemera yuko ibyo bintu byose ubikora, ariko se nanjye mpa agaciro, menya ko ni umugore wawe kandi umenye ko ari njyewe uri gukora, wowe utari urakora. Okay, sawa. None reka nkwereke rero, si ukora ubu icyaka ntabwo kingeze habi. Ariko se amafaranga yose wowe ushaka kugira ngo uyamarire mu kabari, nta kindi kintu, nta terambere ry'urugo, nta kindi. Niba ncuruje nungutse bitatu, nayo ngayo uhita ukoresha, ntabwo bishoboka. Ngo iki? Ntabwo biri bu. Erega nushaka uzinga utwaye n'abariya bana bawe bose, urebe ahantu ujya kubacumbikisha. Kubera? Nagira ngo nkubwire ko cyamunara ari umusibe ejo. Amakuru nayamenye. Okay. Barayishyikiriza. Cyamunara bagiye umva, cyamunara bagiye kutugurishiriza inzu, ariko narakwinginze mu gihe bari bakimara kukuvana mu kazi wagombaga kugira ngo dufatanye. Ubu biri byiza kugenda gute? None kuri kwanga yuko nkora, none urumva biri bugende bite hagati yanjye nawe n'abana? Erega njye ntabwo nanga gukora, ahubwo ni ukujya muri shusho y'umugore ngo mwagiye mu biti mu bimina ugasanga. Ariko reka nkubaze, reka masi mbanze nkubaze, nibura nk'icyumweru winjiza angahe? Uranyuriye. Oya, ntabwo ari ukugucyurira, kubaza ngo winjiza angahe? Uranyuriye mbese muri make. Winjiza angahe? Iyi nyuro ni iy'i Burayi, ni iya hehe? Nyine reka dufatanye, wabona bitanu nanjye mbone bitatu, twinjize mu rugo twembi. Wakunterera byose muri gihe uzabikora. Okay, sawa. Wari umwe ngo nijye gusaba akazi k'ubuyede. Yego nyine, nibura nimba wakabuze ube wanaterura n'imizigo ariko. Ibaze noneho muzungu ndi katurwa mfite igitiyo sha. Ugomba kurukatura cyafite ingufu abindi. Yego. Ndi ku ntanyara y'ihene n'amabuye ndimo guterura. Cyane, ugatitiba rwose, ukagenda ukajyana hariya. Sawa, ntacyo. Umuntu nsigaje kureba n'umwe. Ninde? Ibindi byose bikarangira. Ninde? Reka njye kuguza amafaranga, sicyo ushaka? Uretse. Yavuze n'ubundi ni hahandi bazongera baze batware ibyo mu nzu. Ariko none reka nkubwire, ntabwo najya kwicarana n'umuntu ngo muture ikibazo mfite ikibazo mu muhogo. Urumva mvuga neza? Wampaye bibiri aho ngaho. Ariko muhereze bibiri, nkwiye kugura umuti wa budunyuri yari yarebye bampamagara mu isoko, najya kugura umuti none utangiye kumbwira ngo niguhereze amafaranga. Ubu budunyuri uramuha nayiki? Budunyuri niwe urimo kugura umuti 3500 bari bawe. Ubwo azongera kurya ryari? Kuki? 3400 kuri budunyuri. None umwana wanjye agenda arembere mu buriri, wewe yagiye, ntabwo bikunda. Okay, ntacyo. Primus burijeho 100 ni 1400 yonyine. Nyine se hanyuma abana baze kurya iki? Niyo nushaka kunywa ibiri mu gifu cyawe abana baze kuza kurya, ntabwo bikunda. Urabona utafatanya n'umugongo. Urabona utafatanya n'umugongo. Njyewe noneho ntayo guhaye yo gushyira muri iki ntabwo. Ni ukuvuze? Yego. Ni ukuvuze? Nuko. Reka njye kurya ikopesha kandi urabyishyura. Nuko nkuko nta kibazo, ariko ibintu byose biraza gusobanuka. Unyita ikigoryi ari utunze urugo. Uranutse ngo ndi ikigoryi? Oya, ni njyewe. Uranutse ngo ndi ikigoryi? Ni njyewe, ni njyewe. Sawa. Ubugoryi bwanjye uraza kububona. Sawa? Igihe se ntabubona n'ibyanjye. Ni njyewe utunze urugo, ni njyewe ufata imyambaro y'abana nkakugurira, ni njyewe ubishyurira amashuri, ni njyewe ubakorera ibintu byose, warangiza n'utwo mbonye twose mu bintu ujyana. Ntabwo nshobora, ntabwo bibaho pe.